Mani. Eh. Urashaka kunya gitari yanjye mani? Eh? Ese je ni je mani ndi muri utari wowe nawe twagusubiye kabisa. Nese. Ah, wajya mu brushes? Eh, urashaka mani? Je mani ndo Arguniye ruragusegekare gara. Mani ibaze gitari yanjye nyibuze kwirihesha bya ugirira garage yanjye ibintu kose. Nawe ariko nese wabonaga naye bakire. Iyi ni ubuzima bw'umuziki bwanjye bwose. Yasubizeho na hano mana. Okay, wore nari kubanza namba. Banza shekenye. Urumvira ufite nabo raroma. Sikirasi yabonye. Asiye ni kunyana n'abona ravuma hawo. Cha kubita mani kubita imyaka. Ko ariyo umwanzi. Eh? Ariyo. Pena agonda juga kali yo sepana di sini cuma kalau anda tak semua apa sih? Mure mana anjir? Juga kulit teh. Eh, malu. Kau ini aku bilang kau sih. Iya ni aku malu kau sih. Lalu, nanti kini kau tanjung kuhade. Aku nak abin din. Raga kan tu punya tu. Kanu kau kongwa. Muda ni ramaz. Aku mesti main naga fush. Shadow. Harga caci aga baca tangguh. Mungkin aku bandi kumazin. Kumazin. Ada halu muncangga ni cah. Kau fikir kain nak jawab tu raja waktu mana mungkin nari. Fikir aku bro. Eh. Enak jawab tu raja waktu mana mungkin nari. Waktu azikan aku awu ya hari kure cah ni. Hai, awal awal sih jadi awal bunyi orang. Yang aku jadi apa kemana zaman? Kanu nasib aku orang lagi bela kajian itu hari ramuan. Kanu tenar ni mumbajar ikon agavari danje. Ah, tipi mana gua nak buat timbir? Ah, tipi bos terus sama phone ya, bawa anda bawa berikan. Hujan nak kurang mundur. Saya kerja macam tu siang hari hijau cepat bangun. Eh, wajar reba bawa tipi orang aku masak. Gua fail gua jadi lagi jana. Ah, aku bazi kesi mumbi bazi kui bon. Bazi, saya bazi aku, orang bazi. Orang bazi mumbi kui bon. Jadi kuno apa kita susu susu naga ciro. Ni apa? Nai bu jeng awak sabu. Emang kena cang, mudi cang tisa. Cang uzi mukina. Aku malah muzinga. Mufas. Aku bunjau aku. Uzi mukina wajib saharro neho mumasham. Bapa tak kubara di barib joshak. Aku bunjau aja mumuji. Zaman bunjau naga kui wancuri. Kuna wajibu shiwani, muna rice ya umani na agavari rice ya tumamera mungu. Gutiamba na hari, kandi ba kumbuka za, mani ba maristo mani. Kwa kodi wa moga ni, ni yongeze yoyumba, kwa mila, ni yongeze manda ba tuziwa mani wa, mama muni na. Kuiga kumanda na dari kita tu mesti mesti. Wahana hari gua ni gua setan gua ceri gua gara gara itu. No no leh orang tu mesti kendiri, bapun hari gua use. Bom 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 bom. Bom besar kita de. Ya mai mai. Nanti kau mukui mana mesti pernah. Jemujin mana, rumah. Asalnya mufti mana, naik tu yo. No, no, rumah dia ya, aku baking sekurang itu. Nanti, nanti ni kumba hirupi dia ano, siapa? A baking a fish. Nanti kumba hirupi dia. Yeah. Aku. Aitano, mufti no, no, kuno azamu ka. Kumba kiri no, kiri kujah enda bija mufti. Aku usang bino bunyi. Oh ya. Sang sendiri banding je, ni nari kor muka berenje. Berdua ni. Amakosa nakoze nkaya hindura ibyishimo Eh,
menshi mane. Eh uriya urabinyiza. Ntajya mutera mutungo. Ndirimbe y'uburyo. Ndi yarabikora ntambi kanze kabisa. Wowe ufite telefone? Eh telefone ndafite. Telefone. Kamwe. Wowe. Sonangwe ni mero zanje. Abitonze na abitonze bambaze ngura buri gakeza. Umunsi n'igice uvango uyu munsi nejo nejo mu masaha cyangwa maze gupesa mwana utangira buri kanya dura kandi wange simura rimwe sibyo kimuranga tuzigira muri studio wamaze kumereza 20 yawe sibyo none uko ngango nagire ku munsi w'ikimana ibintu bya brake bya yana bikunda sibyo nawe ni bisi nabyo meze neza yenda shaka kugira icyamama rero urangendira amafaranga yanjye nta nubwo nshaka yuko njye nawe tuzagirana ikibazo wowe nyihanganira ubwano ntangiraga ndi gutigita hanze ahangaha ndi gushaka kashi ubwawe nta minsi ngayishaka kugura amafaranga yawe reka ibintu uba wankoreye nanjye mbabwa nabi gushima sibi ni ukubeshya abantu buriya nta nubwo wamusitari ubeshya urumva rero ushobora kubishaka ibintu bya fesha bikoreshwa kugira ngo urabe yama cyangwa uzabe ameza ariko ibintu byiza Sebre, ei, quase que me tirar anos. Mas lego fatta mana kega. Kwa respiration mo kani hot kwebera buriya so nabe kinzari kwica mana nago turje today mana fita gahonda tujye sa gonja tujye duhahira nago uyu munsi badutama tukitandika mana n'imisumo cyo cyangwa tujye cyumuce numva kenda dukope ako so baradukopa mana arga ya mbere twara warayo muhaye ariyo nyine tugenda tuyase kuba n'ibintu abantu bari danje nta muntu wanjye mani umusapota ndi kwiheba nta na mesaje n'imwe nizo namwandikiye yabashije gusubiza kandi biti yanjye nyine nawe ikibazo urakizi ni ibicere nyine ese yaba arabonye ibice byose aba araguhaye ubundi kamwereka ukumva kadushaka amafaranga dushaka amafaranga ariko umva ubwo ikintu urirengagize mukureka nyine kugenda nyine witsimbatsimba abantu kandi numva nanone nkubwire byaraboro ngiye kureka tujye gukura amafaranga njye ahantu ahantu hose wanjye apfa kuba ntahura n'umufana wanjye tu aha umva nkubwire kabisa umva nyine abantu batanzi urumva nagakora niyo kabagasubiza imana umva nkubwire njye ari ahaboro nigeze rikumva iwa habe n'umuntu wawe abantu bahaba bose ni bamwe bagoswe rikumva bataze ibintu by'inkoranya na mbaga habe nta kintu bakuze byanga byakora uko nakaza aho ngaho najyayo wowe reka mu gitondo tuze kwikaragaya urebe icere tuwakura kandi urebe n'umuziki uraye tuwuza gukora iki wowe urabibona nyine tuze kugena ngo reka akazi dukora byuko kubitamo imyenda tugende imyenda myiza si gutya tunambaye n'ibimeta byanjye amasaha n'ibyanjye wapi uzi ugiye mu kazi nimba ugiye mu kazi nese ubwo kumva bya ugiye kwamba ugiye kwiraburiza wowe nari ibintu utoze imyenda ndayifite urara ndefite mu gikapu no gutagibona we na nge tuna nagari ibintu bisaba ko busa neza tu na we nagari ibintu bisaba ko busa neza wozo ugende dukorera ibice nge ndahizeye neza ubwo tubanza tujye kwikopesha turebe ko no munsi twariganye adukope ikiro cy'umuceri ni nose ya gahunga za rero none umusaza ara ku isante urabona naho bakizina ariko tugende hoye uburetse nyine we haguruka tugende ari wowe ujya umwana umusaza ngari ziriho nsewe ntabwo wajyayo ni urabona abyamutiye ku nsina abyamutiye kwikopesha umwana
turahindura nari duhindura handitse andi hari ari huhahi nganari binyine we ugende ariko no urajyana dukore birangira tujye kwikopesha turajyana noneho mu gitondo kintu turakora amugamana ikibazo no kwirwa kwica benshi abantu bamutipe kujya gutonda umurongo noneho nana amafaranga ufite n'abantu bose bazavuga ari ugutenda gasa bavuga ngo rafase ngarangare kwikopesha ngo urabona ngo binusu ngo ubunyobwa bw'ijana ngo zerereke ikibazo n'icyo isukari ry'itanu mpamvu ibintu wapi reba ture gutera ubwo se ugusanze uwo muceri ushizemo aragutuka ikibugari wowe tugende ubwo mu gitondo ikintu manye nkubwire nuze kuzana ibiki n'ibiki njye nimba tubipanze ubwo turayipanze meto no kujya gushaka akazi cyangwa ni amafaranga tugende cyangwa ni amafaranga cyangwa ni ahantu batakuzi kabisa ntago bakuzi ibintu byo kuvuga ngo barangije ibyo wano ubwo noneho noneho ibintu byabaye ubwo nimba ufite gahunda twanze gushaka ibyo kurya nyine tugenda ari amana wamutepa wakopa wanajyayo wowe ari kumubwira ko turi bujyane ntabwo yakoze dufite akazi tuzahita tunamwishyura ntabire nyine turamurabura turajyana ariko nyine twavuganye ariko abantu worinjiramo ntabwo